mu by'ukuri Imana yatanze umucyo ku rukundo no ku gisobanuro cy'urukundo nk'uko muri Bakorinto 13 umurongo wa kane hakomeza havuga urukundo rurihangana rukagira neza urukundo ntirugira ishyari urukundo ntirwirarira ntirwihimbaza rero burya urukundo rw'ukuri ni ikintu kigaragarira mu kuri kandi ku isi ya none ruracyahari kandi buri wese asabwa gukunda mugenzi we nk'uko nawe amukunda kuko Imana ikeneye yuko abantu bakundana nshingiye kuri aya magambo ngiye kukwinjiza noneho ibintu byakwereka yuko umukunzi ufite ubungubu ni ukuvuga umuntu ubonamo yuko mwabana iteka umugabo n'umugore icyo washingiraho wemeza yuko gukunda urukundo rw'ukuri urunguru ruvugwa muri Bibiliya nugikora ikaze mwese bahisemo gukurikira Kibirinka TV muhawe ikaze bamikaze nitwa Diane nashinze Kibirinka TV kugira ngo unyarwanda kazi ahariho hose agire amakuru ahagije ku bijyanye n'imibanire ubukungu ndetse no kwitaho niba utarakana kuri subscribe mushishikariza kubikora aka kanya wimva utacikwa na kimwe mu byiza duhora tubashyikiriza mu nyimerere nyuma y'akananga gatoya tugaruke twinjira mu nkuru yacu mu buryo bwimbitse nimucikwe reka tunyure muri bimenyetso nk'uko tubikesha urubuga inspiringtips.com icya mbere ni wa musore wubaha imana umusore imana yakugeneye ni wa musore uza avuga ijambo ry'imana kandi agakora ibijyanye n'ijambo ry'imana rero ukwiye gutega amatwi amagambo avuga ariko ukanareba n'ibikorwa bye niba bijyanye n'icy'imana itwigisha binyuze mu ijambo ryayo dusanga muri bibiliya yera bizabikumenyesha nuko nawe uri wa mukobwa uzi Imana uzi ijambo ryayo kandi ugendana nayo umunsi ku munsi rero bimwe mu bipimo wamureberaho bijyanye n'ijambo ry'Imana ukureba uburyo agukundamo uburyo ari umugwaneza uburyo ari umunyampuhwe uburyo yihangana uburyo ari umunyakuri ibi rero ntabwo bigaragarira mu magambo gusa bigaragarira no mu bikorwa umuntu abakora burya niyo umuntu yaba avuga ijambo ry'Imana ari umuhanuzi avuga mu ndimi ariko ugasanga ibikorwa bye nta hantu bihuriye n'ibyo avuga ukwiye guhita utahura yuko ari umuntu uri kwigira uwo atari we na yuko wenda azi yuko ukunda umuntu ukijijwe umuntu wamenya Imana kandi akayubaha azaza yigize nkawe mu magambo gusa ariko nubihuza n'ibikorwa ubibure rero bigendanye n'ibikorwa icya kabiri ni wa muntu utazakubeshya Imana ntabwo izigera ikoherereza umuntu w'umubeshyi kuko mu bintu bya mbere Imana yanga urunuka ni ururimi rubeshya ibi ngibi bishimangirwa n'ijambo ry'Imana nk'uko ryanditswe mu migani 12:22 hagira hati ururimi rubeshya ni ikizira ku Uwiteka ahubwo anezezwa n'abakora iby'ukuri iki ni ikimenyetso cya gatatu dukwiye kureba ntabwo ari wa muntu ugushora mu bibi ntabwo Imana inezezwa no kuba yakoherereza umuntu uzaguhindura mubi kurusha uko agusanze ahangaha ni umuntu uzaza wenda uzi neza yuko gusambana ari icyaha agashaka kubikwinjizamo uyu ntabwo ari umuntu woherejwe n'Imana umuntu uzasanga uri umunyangeso nziza wenda ntabwo uri umujura ntabwo uri umusinzi ntabwo unywa ibiyobyabwenge ngo urabikujyanemo uwo muntu ntabwo azaba yoherejwe n'Imana cyangwa uri umugwaneza ufasha abakene ufasha imfubyi naza kubwire ngo gufasha ni ibintu bidafite agaciro ngo ntabwo azaba yoherejwe n'Imana ndakurahiye rero niba umusore aje kukurambagiza ukwiye kuba umwibazaho uti uyu muntu ari kumfasha kuba umuntu mwiza kurushaho cyangwa arimo arankurira kuva mu byiza ninjira mu bibi Bakorinto ba mbere 15:33 hagira hati ntimushukwe kwifatanya n'ababi byonona ingeso nziza ngaha rwose abakobwa muri bajya bakica agahura n'umusore w'ingeso mbi akavuga ati byanze bikunze nzamuhindura nzamwigisha rwose nanjye muzane umurongo muzima ahangaha uko birangira kenshi nuko wa musore birangira gukuye umurongo muzima ugatangira nawe ukaba wa munyabyaha nk'uko nawe yarari niba utasambanaga ugatangira gusambana kubera yuko aragukurura nyina kujyana mu kibi
kiri jambo ry'Imana ribivuga ntabwo uzamuganza uko wabigenza kose. Icyaka nukwiye kureberaho ni wa musore ukubaha. Ushobora kuvuga uti Bibiliya ivuga yuko abagore aribo bakwiriye kubaha abagabo, ariko burya n'umugabo ntabwo bivuze yuko akwiriye gusuzugura ko kubahuka. Akwiriye kukubaha nk'ikiremwa muntu, agakubaha kandi nk'umuntu w'agaciro mu buzima bwe. Rero umuntu woherejwe n'Imana akwiye kuba kubaha mu mivugire ye, mu migirire ye. Ntabwo ari wa muntu ukwiriye guhoza ku nkeke, ntabwo ari wa muntu ukwiriye gukoza isoni mu ruhame, ntabwo ari wa muntu ukwiriye kugutuka. Igihe uzamubonaho ibi bintu rwose ntabwo azaba yoherejwe n'Imana. Ku ngingo yo kubaha, muri Petero wa mbere ibice 17 hagira hati: mwubahe abantu bose, mukunde bene data, mwubahe Imana, mwubahe umwami. Angaha rero abantu bose ukwiye kwiyumvamo ko nawe nk'umugore ukwiriye kuba wubashywe. Icya gatanu ni wa muntu urangwa no kwigomwa. Ijyanye no kwitanga hari icyo Bibiliya ibivugaho mu Befeso ibice 5:25 kugeza ku 26 hagira hati: bagabo, mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye. Rero niba umuntu muri kumwe ari umuntu ubona atifuza kuba yakwigomwa ikintu na kimwe kubera urukundo agukunda, ujye ubona yuko atari umuntu woherejwe n'Imana nzima, Imana tubonera muri Kristo Yesu. Icya gatandatu ni wa muntu urangwa n'umutima w'imbabazi. Mu Rwanda umwe yaravugize ati: ntazi bana zidakumanya amahembe. No mu rukundo burya rero hagati y'abashakanye cyangwa bitegura gushakana hari igihe umwe yakora ikintu kidashimishije mugenzi we, cyane cyane yuko ari abantu baba bagerageza kumenyana, umwe afite imico itandukanye n'iy'undi, hari aho rwose bashobora kugirana amakimbirane. Rero umuntu woherejwe n'Imana ni wa muntu ufite umutima wo kubabarira igihe wakoze amakosa amwe n'amwe, aba ari wa muntu ubika inzika cyangwa ngo kwereka uburakari bw'umurandura nzuzi. Ibi bishimangirwa n'ijambo ry'Imana dusanga mu Makolosayi ibice 3:13 hagira hati: mwihanganirane kandi mubabarirane ibyaha uko umuntu agize icyapfa n'undi nk'uko umwami wacu yabababariye ave, ariko namwe mubabarirana. Ikindi ni wa muntu, ni wa musore w'umunyabuntu. Angaha ni wa muntu uzagukorera ibikorwa by'ubugwaneza bitabaye ngombwa yuko ubikwiriye, bitabaye ngombwa yuko ubimusabye. Ahangaha rwose wa mugabo woherejwe n'Imana niyo waba hari utuntu mutumvikanyeho, niyo waba wamukoshereje ntabwo azasiba kukugirira neza. Rero burya n'igihe wumva yuko utabereye urukundo rwe ntabwo azatuza ugukunda. Mu Befeso ibice 4:7 hagira ati: ariko umuntu wese muri twe yahawe ubuntu nk'uko urugero rw'impano ya Kristo ruri. Rero niba uri kurambagizwa n'umusore ubona nta kintu kimuvaho, ari amwigendaho, ari sekigunu, ukunda amafaranga mu buryo bukabije, akunda ubutunzi mu buryo bukabije, ujye umenya yuko atari umuntu woherejwe n'Imana. Umusore ugukunda yishimira kuba hari ibintu yaguha byanezeza umutima wawe. Angaha byaba ari ukuguha impano, byaba ari ukubona ikibazo runaka kiguhangayikishije akagira umwete wo kuba yakigukemurira bitabaye ngombwa yuko ubimusaba. Ikindi kintu ukwiye kwitaho ni uko akwiye kuba ari wa musore wuzuye unezero uva ku Mana. Kuba umuntu yishimye kandi mu buryo buhoraho, haba mu bukene, haba ndetse no mu bukire, ni ikintu cyerekana yuko afite umwuka w'Imana muri we. Ikindi kandi niba yishimye bitabaye ngombwa yuko hari igitangaza cyakoretse mu buzima bwe, hari inzoga yanyweye, hari ibisindisha bimuzamurira umunezero muri we, usukwiye kubona yuko ari umuntu ufite umutima ukuru uturuka mu ndiba y'Imana. Mu Bafilipi ibice 4:4 hagira hati: mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose, yewe nongeye kubivuga nti mwishime.
ineza yanyu imenywe n'abantu bose umwami wacu ari bugufi. Rero mu byago n'amakuba umusore mukundana akwiye kuba ari wa muntu uhorana umutima wuzuye ibyiringiro, umutima ushima Imana ibyo yaba ari kunyuramo byose. Ibi rwose ntuzabishidikanye yuko ari umusore waturutse ku Mana, kuko iyi ni impano y'Umwuka Wera. Ikindi ni umusore w'umunyamahoro, uzasanga ari wa musore ukora uko ashoboye kose kugira ngo mubane mu mahoro. Niba uri gukundana n'umusore wicara ashaka uburyo yazamura intonganya cyangwa yurira ku kintu cyose kugira ngo mukunde murwane, uretse no kuri wowe ugasanga yifuza no guhora mu kimbirane n'abandi bantu bose, usukwiriye kubona yuko atari umuntu uturutse mu mutima w'Imana. Imana yacu ni Imana y'amahoro. Ikintu uzareberaho ni wa musore ufite kwihangana muri we. Kwihangana burya ni ihame rituruka ku Mana. Imana ntabwo izanezezwa no kukoherereza umuntu uva mu bintu umubano igihe mujyanye akabazo gatoya n'umuntu w'umunyamujinya, umuntu utihangana na gato, kuko mwana rutendera ugasanga ibintu byose arabisanjije cyangwa nawe arashaka kukwangiriza umubiri, cyangwa wa muntu uhora yinubira buri kintu cyose n'indashima muri rusange. Ibibazo byose mwaba muri gucamo, umusore uturutse mu mutima w'Imana ni wa musore ufite kwihanganira ibimugerageza byose bigerageza urukundo rwanyu, ntabwo ahita arekura vuba. Ni umusore ufite kwihangana muri we. Ikintu uzamureberaho ni wa musore w'indahemuka, ni ukuvuga ngo niba ari kukurambagiza azakubera indahemuka, akwimariremo, akwiteho wowe wenyine, ntabwo azigera akumangikanya n'abandi. Rero niba uri kurambagizanya n'umusore ugasanga afite kururukuru n'abandi bakobwa benshi, agenda abwira amagambo nk'aya akubwira, ngo ukwiye kumva yuko ari ibintu bisanzwe, ngo buguti arashaka kuzacagurira rimwe. Umusore uturutse mu ndiba y'Imana aba afite kwihangana muri we, akaba afite ubudahemuka muri we, agaharanira yuko gukunda wenyine ahawukundwa kaza. Ikindi ari nacyo dusorezaho ni wa musore ufite guca bugufi muri we. Abantu bamwe ariko ab'isi bakunze gufata guca bugufi nk'aho ari ukugira intege nke, ariko burya ni ikintu kiranga umuntu ufite gutekereza kwiza muri we, ufite ubunyamuntu, ufite ubushishozi, udashaka kuba yagira ibyemezo afata bidafututse, utagira guhubuka, wirinda amakimbirane n'izindi ngaruka zose mbi ubwo byo bishobora kugira. Rero umusore uturutse ku Mana ni wa musore ubasha gutsikamira kamere ye yo kwishyira hejuru. Niba ari mu ikosa ugasanga araryemeye nta yandi mananiza, ndetse akagusaba imbabazi kugira ngo akwiteho, umererwe neza kandi wishime. Rero umwamikazi, ibi bintu tukubwiye twagiye dushimangira n'imirongo yanditswe muri Bibiliya Yera. Ibyo bintu rwose udakwiye gushidikanyaho, ukabigendera uhitamo umugabo mwashingana urugo, umugabo utazagutesha umutwe, umugabo uzatuma urugo rumera nk'uko Imana yarutekereje. Kuko burya umutima w'Imana yifuza yuko abantu babana bakundanye, kuko kubaka urugo rutemba amata n'ubuki n'umugambi mwiza w'Imana. Rero ntabwo ukwiye kugenda muri ya myumvire ngo niko zubakwa abantu bose, nta muntu mwiza ubaho. Ugira ubushishozi n'ugira ihishurirwa rya Mwuka Wera, uzamenya gutandukanya umwiza n'umubi, uhite umusuza atuma urugo rwawe rubivura rito, kubera yuko ni ko Imana yabigennye. Yagennye yuko aba bana babana bakundanye bishimye, bakundana urukundo rw'ukuri. Reka dusoreze kuri uyu murongo muri Yohana wa mbere igice cya kane umurongo wa karindwi kugeza kwa munani, hagira hati: bakundwa, dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azi Imana, udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Amina.